Urajya kwiga? Ngiye kugenda. Ahubwo se kumara nta uniform wambaye? Uyu munsi turakorera siporo. Wanyweye icyayi se? Ndacyanywa muri kantine. Okay, sawa, nizere ko utari bukererwe. Yego. Wajya ku ishuri amasomo meza. Papa, ugire umunsi mwiza. Yego nawe. Ni byiza. Fere, umeze uteze? Meze neza. Uri hano? Namenye ko utari bujye mu kazi, niyo mpamvu naje kukureba. Ntabwo kuri bukererwe kujya ku ishuri ko? Oya, uyu munsi ntabwo niga. Aho uyu munsi wose. Sima, aho kujya ku ishuri wowe wiyizeye hano? Umeze ute? Meze neza, naje kukureba. Ku ishuri udakererwa mwana. Oya, ntabwo nshaka kujya ku ishuri. Uyu munsi turirirwana. Ntabwo uri bukunde ma, jya ku ishuri, jya ku ishuri. Oya, oya, ntabwo nshaka kujya ku ishuri, nshaka kurirwana nawe. Oh, ntabwo byakunda rwose, byibagirwe pe. Oya, kubera iki bitakunda? Oya, ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Oya, kuki bitashoboka? Ntabwo nshaka kujya ku ishuri kuko namenye ko utari bukore. Nshaka kugumana nawe. Hasi wibikura umwana ko? Oya, umwana se ni ibiki? Aho ntabwo byakunda pe. Umwana agenda akuze. Ntabwo byakunda, ndaguhakaniye. Oya se kubera iki? Aho kugira ngo ubwire. Babarira so kujya ku ishuri rwose. Oya, ntabwo nshaka kujya ku ishuri. Sima uyobewe amahane papa wagira, ibaze gusanze hano utagiye ku ishuri. Oya, humura papa nawe haragiye ku kazi. Oya. Ntabwo biri bukunde rwose. Uyu munsi turekana kugeza nimugoroba. Papa, so kujya ku ishuri rwose. Ntabwo nshaka kujya ku ishuri. Oya, jya ku ishuri. Oya, ntabwo bishaka. Ntabwo bikunda, ntabwo bikunda. Nese ubundi mu by'ukuri ushaka iki? Mbwira ushaka. Ndashaka kugumana nawe. Aho kujya ku ishuri uze wirirwe hano. Ndashaka kurigana nawe kubera yuko utakoze. Njye ntabwo nabikwemerera rwose. Oya, ntabwo nshaka kujya ku ishuri, ntabwo ndi bujyeyo. Ntabwo nabikwemerera. Oya. Wasohoka. Oya, ntabwo ndi bujyeyo. Umwana wawe pe. Umwana wanjye. Baba fande tabara umwana wawe mbwira muri. Abaye iki? Uri aha ngaha? Mbwira muri. Mbwira muri pe. Dore reka mbikubwire neza. Mbwira muri rwose. Genze bite? Gusa ariko mugasoko. Ariko ndi mu. Impyiko yanjye kubera kuzaniruka fande. Gusa nyine reka mbikubwire. Umwana wawe rwose mbwira muri. Gusa ahubwo ibaze ngo iyo mbwa ni imbwa ki? Yiba n'inzungu basi. Umwana imbwira muriye noneho baza ngo niyihe mbwa noneho. Yiba ari kuba n'inzungu basi. Imbwa Gusa nyine wenda reka mubwire neza. Ntabwo ari imbwa nyine isanzwe. Imbwa muntu. Imbwa muntu pe. Bigenze gute? Ndananiwe kubera nzaniruka. Reba kagahungu rero kahari inyuma. Ko kwantoza. Ntabwo nibuka kagahungu kamanegeka yewe. Kamanegeka yewe. Dore mbonye kamukurubana mu nzu, kamungongera kamukurubana, birangiye kamwinjije mu nzu. Afande bawe. Tabara uraha ngaha, tabara rwose. Tabara afande. Asema mu by'ukuri ushaka iki? Wambara ukajya ku ishuri. Ntabwo nshaka kujya ku ishuri. Niba wanze yuko ahubwo turi bwirigere kuvuga ko wagufashe ku ngufu. Ngiye kuvuga yuko wamfashe ku ngufu. Ngiye gutabaza. Mama kuko wambabariye kujya ku ishuri papa warabiyoye. Ntabwo njya ku ishuri nshaka kuryana nawe. Ugiye kuri urabizi uyu munsi ni ishuri waretse ko azaza umunsi utari w'ishuri koko. Mbabarira ntabwo nshaka kujya ishuri. Ndashaka kwiryana nawe dore niko akanya mba nkuboneyeho. Ntabwo bwe ntabwo bishoboka. Kuki bidashoboka none njye kugutabariza ko wamfashe ku ngufu? Ugiye kugira ute? Ngiye kugutabariza ko wamfashe ku ngufu. Asima mu by'ukuri koko ibyo bintu uri gukora ubona bikwiye ko ibintu ntabwo bikwiye pe. Ndi kubikora ku bwawe. Ngo ugiye ngo gutabaza ngo uvuge ko ndagutabariza wamfashe ku ngufu. Mama ndakwinginze mbabara bahaguruka ujye ku ishuri. Nta hantu ndi bujye. Bahaguruka haguruka. Nta hantu ndi bujye. Haguruka ujye ku ishuri. Ntaho ndi bujye. Ndashaka kurigana nawe. Ese kuki utanyumva? Mama mbabarira rwose ngiye sohoka. Sohoka ujye ku ishuri rwose. Oya ntabwo ndi bujye. Ikusha. Papa. Ceceka ngaho. Ugikeka ntabwo ari byo. Ngo? Ibyo gukeka ntabwo ari byo rwose. Nta kintu cyabaye hano ibyo gukeka ntabwo ari byo. Usana muririye. Papa. Nta kintu cyabaye hano. Papa. Ndavuze ngo ceceka ngaho. Icyangu. Papa. Papa. Ndagukubita. Papa ugikeka ntabwo ari byo. Papa mubabarire. Muze gutya. Hano rwose ibyo muri kunyaka si byo pe. Urabivugira muri ibi ngibyo. Jya tugende. Ubu tugende vuba.